Uransize, unsigiye nde, kari wowe nari niringiye? Abasore bariho, ariko nta kashi kuba ntacyo uvuze imbere y'inkumi. Mukobwa wanjye, rekeraho. Papa, uzi ko ugenda yicyuye. Umva nkubwire rero, buriya nanjye mu mwanya nabuze murebera hariya mu kirahuri cy'inzu. Uri kundeba se? Yeee. Sinzi no kuririmba. Urabona ku kantu uvuze ngo nta cash. Nta cash. Umva mukobwa wanjye, ndagushakamo amafaranga, ubu namaze no kuyabara, urumva? Urancuruza se? Umusore uzagushaka agomba kuba ari umukire, ikindi azi gusohoka, tukazasohokana mu kabari, mwicara imbere y'abandi bagabo nkababwira ngo ni njye wabyaye. Aho se papa, amafaranga uba wumva ari ibintu byose? None se ngiye nabo kuba nabonye umuhungu udafite amafaranga ariko namukunze, uri kumva bizatuma nagenda? Urashaka kuzapfira ubusa? Oya, none se sinzaba Ariko gusa amafaranga natanze, ugiye muri nursery, uvuyemo ugiye muri primary, uvuyemo ugiye segonderi. Wishyura leta niyo yabikemuye, leta niyo yabikemuye. Niwishyuye 1000, 1000 igihembwe cya mbere, cya kabiri, 3000. Uvuze ko ushaka kuzijyana? Oya, bibaye ngombwa. Chéri wanjye, chéri wanjye, nubwo mba numva nta gahunda Uri inzoga mfite ibishye y'ubukwe. Uri inzoga ibishye ku buryo uzijyana. Aho se papa, ngewe bigeze bakubwira ko ibyo bintu kuri ngewe bibaho koko? Ndakubwiye ngo ndagushakamo amafaranga, namaze kuyabara. Oya, ariko papa, reka nkubwire, nawe nutajya kuzana ibyo bintu by'amafaranga, nawe ugiye kwigira na ba bakobwa b'iki gihe basigaye kwiga. Subutu wagakobwa we, ndavuze ngo umuhungu, ahubwo twa tundi twazaga ahangaha ngiye gutangira kutubara. Serisita za hano, Sibomana za ahangaha, undi wundi nini? Mbwira undi. Papa, ko mfite chéri udafite amafaranga? Ngo? Mfite chéri udafite amafaranga. Niko sha nyamwi, aka gakobwa kamwumva ibyo gatangiye kuvuga. Papa wanjye, kubundi.